Yes, Mike. Yeah. Hari abantu benshi bazabona finance mu buryo butandukanye. Duhere hano mu gihugu kuri ground. Yarasiye hari abantu benshi muri business support. Abantu barayafasha bayagura amakoti, abandi bayakoresha ibindi bibazo bari bafite, ayo mafaranga aragenda. Give direct. Yatanze amafaranga. ERC yatanze support mu byo kwiga. Ibyo bintu ntago byagize umusaruro muri community. Amatorero ubu ngo bafite ama programme atabarika. Yo kwigisha abantu kudoda. Bakwigisha abantu ibingi byinshi cyane. Ariko still muri community ntitubona change. Iba ku buryo tuvuga ati iyi church yakoze navuga ya foromye abadozi bangana gutya muri community bafite babara impo warinze cyangwa se byatumye bagira ubushobozi buvuye muri bo mu buryo umwe n'ubundi. Bortopra niki mwatwizeza muje guhindura yasenshuti ba vandimwe ba Sultan TV muhere yatandukanye reka nongere mbahe ikaze mwe muri ahatandukanye mudukurikiranye muri mu migabane itandukanye mu turere dutandukanye aha I Nairobi niho aya makuru abagezeho avuye hanyuma East Africa yose muri aho murashima nuko reka tubahe ikaze aha ni kuri Sultan TV kuri Mike nyine nitwa Intore y'ubwami tugiye kubana nanga muri kino kiganiro ntigiye kukiyobora hanyuma nidusangira ijambo ahasigaye ibitekerezo bimwe tugiye kubasangiza maze namwe feedback yanyu ya comment iraza kutubwira aho tutabikoze neza tuze kurangiza tubikoze neza bigere kuri benshi nuko reka mbaye ikaze njye nditwe Intore y'ubwami nuko ibwami nibabona ko ari ngombwa bazabumva nibabumva nzawuyobora neza reka mbaye ikaze cyane mbaye ikaze bavandimwe urakoze cyane urakoze Okay, ikaze nabahana none biraza kurangiza mbasabye ngo mumbwire abo muri bo ku mazina hasigaye tuganire. Ese ko ntutuzi cyangwa twibwire wenda abaje kuri Sultan Online TV? Okay. Umudepite iyo ari mu nteko ntagavuga kubwe, avuga kuri constituency ahagarariye. Nubwo tukwibwire. Munyibwire kwa niyaba yabariya benshi. Abantu bari kuri Sultan Online TV ntimumaze kumenya ko ahangaha maze kuagenda ke urugo rurya ngo ruzari kwita umushyitsi imara ingubwe ya mbere ariko izindi ngubwe ariko abantu rutakwisa umushyitsi ntirwa rurwawe aho ni rurya ya ngubwe ya mbere abatakwisa umushyitsi ya ngubwe ya mbere niho nyine baba niko baba batakwa niko baba baguhinze ariko aho wagabaye umushyitsi bwa mbere bakakwakira hakurikiye Wo antu giye kugira ariko kweregaga none ntawuzuja antu nimba rugo ari ubwo bushitsi batwise ngo ashake kuzana ama nani yiwe reka tukore nkuko twabisabwe niko bikwiye ariko nyina kuko nari nyujije mu nari mvuze ko ntari umushitsi hano abantu bamaze kumenya yego amazina ni Eric Rugambwa Museveni ni wa wundi ngabandu munyamakuru kuri Bortopla TV ndetse n'ibindi bikorwa biga bitandukanye bya Bortopla nkaba ntuye hano mu muhana wa Kasarani kibihe bwo ngobwo byo ngibyo uvuga bikorwa yego nyemere twoza kuza kubivuga mu imbere wenda ndeke kubicaganya na introduction urakoze cyane ubinyemere ndabikwemereye mufande turashaka kumenya uwo turi kumwe ari we murakoze nje ni Michael Iranzi yego je sintuye Kasarani cyane nza pagenda gusa yego tuguhaye ikaze asante nawe uri muri Bortopra community or group si bimwe ni Bortopra group niyo yabyaye Bortopra community center tubahaye ikaze hano hasigaye tubane namwe kandi mudusangize ibitekerezo byanyu nuko dufite byinshi twaganira ariko mbere yuko tuja muri topic nyamukuru Mike mu karere utuye ngo mumeze mute turakomeye murakomeye umwami akomeje kubabera umwami umwami uvuga ni uwo umwami mvuga ni umwe wenyine Yesu Kristo Yesu Kristo aho yohora ari mwiza ibihe byose umwami ni mwiza Museve kaya ndirimbo ya bakoze b'Imana James na Daniel bavuze gute
bavuze niyo bavuze hari ndirimbo barimbye mwivuga gutyo umwami ni mwiza reka ndeke kuririmba ndaza kubyisha ariko aba abumvise iyo ndirimbo iyo jambo nyine wavuze kivuga umwami ese reka mvuge mu majambo ariko nduke ndiye ko mvuga mu ndirimbo umwami ni mwiza umwami ni mwiza pe ni mwiza pe tiwa bafite amavi ni mihogo inyorosheje ko ari ka basurutani twebwe oya umwami ni mwiza haraganje ni uri ku ngoma natwe twishimiye kuba muri we reka tuganire mu byukuri dufite byinshi twaganira haba ari muri industry haba ari ikivi tumaze imyaka myinshi nagwa ruhare twagize bamwe twahisemo kubigira mu ruhare kugaza bidusigiye uruhara bityo no kubera ko tuzasiga ikivi aho tukigejeje n'abazaza nyuma yacu nabo bakazakomereza aho ngaho reka duhite tuja kuri point nyamukuru uyu munsi ntago nabahamagaye muri za nzego zitandukanye mbaziho nabahamagaye nka Bortopra nuko nimunganire kuri Bortopra community group TV mu bintandukanyirize mumbwire wo muri bo muri iyo mishinga cyangwa se muri zo responsibilities mufite muri Bortopra tuyimurikire netuvaho turahita tuja ku munsi wejo munsi twa kasekeke yego Mike yo tangira nje ndaza kubunganira Nanje gariyo babu tiyabuze. Ariko niyo yatunze. Oya ye. Museveni iki kibazo kidirectinze kuri Museveni. Museveni tu dutandukanyirize Bortopra Television, Bortopra TV, Bortopra Group, Bortopra Community ndetse n'iminota ibiri yaho Bortopra uko yavutse naho igeze kuri none. Yego. Niyo mpamvu nari mbaje gakwikiza iyo abantu ari babiri tuzu umenye uwo bajije. Hari gishobora kutubaza twese twamadushijeka. Ariko nyine niyo wabigeje cyo nisaba. Hanyuma ariko nani ko turaganira, mukuganira bamwe gutebya, bamwe guseka, bamwe ikiganiro kiba ari kiganiro. Si ngombwa ngo abantu bama baba gusa serious kuri topic nibi. Yego. Utwari tuzotunyuramwo yakazi. Baza bumva ko ari ikiganiro kiba kirimo byinshi cyane. Nkuko waruvuze Bortopra. Wundi izina ni Bortopra Group. Ariko igiti kigiza kigira amashami. Igiti kigira amashami so Bortopra Group. Kuri ubu ngo ni organization. Kuri ubu. Tituzi mu myaka izoza. Ni ubwo ni ONG. Niyo twabiye. ONG. ONG niyo cyo bitana mu Kiingereza ni NGO. Ni government organization. Ubwo rero ni Bortopra iyo icari ku rwego rwa community organization. Cyangwa sabantu benshi ababizi nibyo bita CBO okay. Community based organization yeah. So ni iri kurwego rwa community donc iri korea na community NGO ibirimo yeah, expanded ishobora international ndi bifite limit NGO ibari kurwego rw'igihugu na okay ni na ni government ariko none baravuga ko ari national it operate cyangwa zikorera kumbi bizigihugu hanyuma akaba iyo bita ANGO I international and the government organization. Okay. Aho ne yo rero ni yo Bortopra. Bortopra ko ndago nayisonya zobishiro birimwo. Ariko ne Bortopra nuko arwaje se ngo niyo harya ruzo mu gifaransa bagaza yita ONG. ONG ni mukinyamurenge. Ukunda gupronosa ngo ONG. ONG. Oh tibayi pronosa. Ubwo abakecuru ni bari kubihabwa neza. Ni ONG NGO ni mu cyongereza. ONG ni kinyamurenge ari mu kinyamurenge ONG ni mu gifaransa ariko no ONG ONG ni kinyamurenge ONG ibintu bivyo hanyuma rero Bortopra nicyo kina ariko ni vision ni cyane warubaje ati se television sizi ni ntuze indi warongemwe community actually Bortopra community center ni space ni space na handu Bortopra group ikorera Okay. Kako ni espace twashizeho ya community. Hakorego imikorwa bigiye bitandukanye. Kwerekwa iki twitwa ni espace community raha ishora kwaza ikakorera services zitandukanye cyangwa se programs zikora zitandukanye. Arashobora kuza bakakorera amanama. Kora ko ni espace nini? Arashobora kuza bakakorera ibirori.
harabashora kuza bakakorera ama seminaire n'ama ege seminars and workshops ibikorwa bitandukanye kinyamurenge sinamenya kamahugurwa reka tubishire muri muri tuje mu mahugurwa harabashora kuza bakakorera trainings bakaza kwihugurira akosiniye amahugurwa narivuze workshops n'ama ejo kimwe ariko ubundi umuntu muri mvugo za mahanga zibera atanduka trainings ni nk'abantu baza gusoma hariya bakagira ubumenyi runaka so ni centre ifitemo yakorerwamo ama programme agiye atandukanye niyo yo space wenda bitandukanye laboratoire ariko rero icyabitanga icyabya ibyo byose cyangwa izina umbrella cyangwa se umwivuri w'ibyo byose biri bigene mvuze laboratoire group Bortopra Group. Urakoze cyane. Hanyuma mu minota 2 nari mvuze Bortopra. Yatangiye gute? Mu munota umwe, undi munota umwe umbwire ibyimaze gukora. Mu munota umwe? Yego. Bortopra yatangiye muri 2016. Yego. Mu kwezi kwa kabiri. Itangira igamije gufasha abakiri batoye. Kugira ngo bagere ku nzozi zabo. Okay. No kubabwira ko bishoboka bititaye ubuzima waba ubamwe cyangwa se aho waba waravugiye ngo ndavuga barya bavutse mu miryango ndi tishoboye bakaba wenda barafite ambition cyangwa se inzozi n'inzozi zo kugera ku bintu bakabona ko bitaga ishoboka twaje kubashira kubatera umwete no kuba ibyo bitamukiye mu ndimi z'amahanga kubinspira kubabwira ngo birashoboka so iyo niyo yari intego yakoze ariko cyane cyane kuri community y'impunzi kubera ko iyo umuntu ari mu buhunzi haba ari imbogamizi nyinshi nyinshi abakeneye abantu bamurema umutima bamwereka ko ibintu bishoboka kuko kuba impunzi ntivuze kudashobora kugera cyase gura n'ibibazo bige bitandukanye ntivuze kudashobora kugera ku nzozi zawe munchamake ico nico giye borto platangiriye ni nayo mpamvu yatumye itangira no kubinspire no kubempoweringa cyangwa se kuba Mike ugera gese ufashega Mike azikingereza cinshi kundusha ngo ko empoweringa kandi njeza nkunda mwijambo mvuze ndivuge no mukinyamurenge kuko abana bari ko badukurikirana mugane bavuze ngo onije ni bari onije harabakecuru wenda bari buze gukurikirana iki kintu ze nimva ngo ko empoweringa ntavumba ntitubasiga inyuma so ariko mu ntego ma kubaka mu bushobora ya kuba kwigira kubaremamwo kubafasha kugira ngo ubushobozi wenda utuvuze kubaremamwo ni nkari ikintu uzuga planting cyangwa ugate ariko ni kugira ngo ubusho ibyo bafite muri bo ubashe kusa nko kubisesurura none bive mu bushobozi bashobora gukoresha kugira ngo amajambo nturi kinyamurenge tiragira amajambo menshi ariko zabihanga craft nitwe tutayazi yamwe nandi menshi ava mu mahanga ko ijambo impawaringa ururimi ruratira biremewe ariko dushobora no kuyagenda tuyagora gusa tukazarizana undi munota wambwiye ngo mvuge ibijanye aho tugeze ibimaze gukorwa na Bortopra yego Bortopra kuva tangira ico gihe ashize imyaka 8 yego urugenzi rwari rurerure cyane harimo panda shuka mugane w'abaswahili harimo mirima na mabonde harimo urugenzi rurerure kandi rutoroshe urugenzi rushobora kuba rurerure ariko ruri suitable cyangwa se ari rwiza ntana abantu baragize ariko rwa rurugenzi rurerure kandi rutoroshe ariko nyuma yaho kuri imyaka 8 twavuga ko kwa intego yatumye dutangira navuga ko turimo tuyigendamo neza rwose twagiye dufasha abatari bakeya cyane cyane urubyiruko mu kubaha bwa bumenyi twavuze ku bimpo waringa tubahaye ubumenyi mu kuba inspira kwabwira ko kugira ubumenyi ni kimwe no kubukoresha ni ikindi no kubukoresha ukamenya uburyo ubukoresha naco ni ikindi so bagomba kumenya kugira ubumenyi bakamenya uburyo buri appropriate cyangwa se uburyo bwiza bagomba gukoresha mu bwo bumenyi kugira ngo bibashe kubazanira umusaruro so twafashije abantu benshi cyane kugeza n'isaha nkuko ari waje se Bortopra center bihuriye he n'ubudukufite na centre ya community za service za programme zindi navuze abantu muri community bashobora kuza bakahakorera so rukuvuga ngo aho turi turashima imana murashima imana okay murakoze cyane Mike ndashaka ngo dufatikanye dutya nahana nibereye muri buno buvuma mbona invitation yanyu ivuga ko muzara sahejuru projet ndetse iyo projet kabifite gutanga scholarship cyangwa se kwemerera scholarship mu Museveni niwe munyamurenge cyane azadufasha uko babivuga abantu 45 kwigira ubusa kwigira ubusa
So kwigira ubusa kwega ku scholarship hari uwamishure nikakomeje kuvuga yego ubusa navuze nibo batishura ibo bigana oya ahubwo Bortopra izishurira abantu 45 kugira ngo bagire ubumenyi ngiro tubanze tugaruke kuri iyo jambo kugira ngo abantu bari habwe neza navuze ntibazava ngo Yesu na imini agakiza kwagahawe kubusa kubuntu usatse scholarship ndashaka kugira ngo ababivuga gutyo ntabwo twa ari uko ntituvuga ko agakiza twagahere kubuntu kuko Yesu yatanze ikiguzi ariko tuvuga ko agakiza twagahere ku kuko njewe nta cost nje natanze kugira ngo tacho naguze niyo impamvu nari mbihuje nuko ibo bigira ubusa ko nta maka utabafite ariko nko wabivuze hari umuntu uba wara wabasimamiye nako kuvuga re scholarship mu kinyamurenge no gusomera ubusa tuvyoroshe gukice no gusoma kubusa ahubwo gusomera ubusa no kwiga bikabimfaba oya biterwa na meaning usoma kubusa wize ku masomo warize habamo amajambo bayita synonyme ijambo rimwe rishobora kuba ari ijambo rimwe ariko rifite ubusobanuro bwiye butandukanye reka mvuge wende ndeke gusomera kubusa gusoma kubusa utishuye ariko muri sense niyo sense bivuzemo ijambo risobanuye gutya bizokumvikana gutya ariko biterwa na sense wari janye gusoma uri hiwe nivyo navyo biremewe Nifika kimwe. Urihe. Okay, Mike, twikomereze. Ikibazo nari nkubajije twabonye ubutumire mu byukuri butubwira ko mugiye kurasa projet hanze kandi iyo projet nejo twarahabaye. Twifuza ko nka staff navuga ifata imyanzuro muri Bortopra ko mwaza hano mukatuganiriza a loyal large. Kubyerekeranye n'umunsi wejo hashize. Na projet yariyo. Nuko banze tuganire ku munsi wejo. Aba mwari matumiye abitabiriye yego ubitubwirireho hanyuma muze kutuganira proje uko imeze hanyuma tukomereza aho ngaho okay murakoze iyi scholarship cyangwa kwigira kubusa yego cyangwa kwigira cyangwa proje mwari ko murasa hejuru ni proje yitwa e-project yego cyangwa leka tugende na e-project e-program kubera ni proje igizwe n'amasomo abiri cyangwa se amasomo muri fields ibiri zitandukanye kuko buri field ifitemo amasomo menshi so ni hari media hakabaho na music umuziki so kubera ko moto yacu nka Bortopra iri mu cyongereza no kuvuga ngo empowering youth through skills and information because we believe information is power yeah ufite ubumenyi ufite amakuru mu Rwanda ni hebari iradiye ivuga ngo ikintu cy'ambere ni amakuru so no twebwe turi gukura urubyiruko yego tuvuge kurwubaka mu bushobozi cyangwa gukuza yego ubushobozi buri muri bo no kubaha makuru yego yibigezweho yise muri rusange so iyi project rero turi gutanga scholarship ku twarana yitanze bari yandikisha abanyeshuri already abanyeshuri basaga 45 bagiye kwiga bamwe ni musique abandi ni media harimo gufotora harimo gufata ama video kuyatunganya kugezageza abantu bayabona ku munsi wejo bwana Bortopra uhagarariye Bortopra ninde uruvuze ngo bwana Bortopra nari nyobiwari Museveni Eric Rugambwa uhagarariye Bortopra hanyuma bwana Michael nawe akaba assistant arakubwira assistant mu gifaransa umusketcher umunyamurenga zavuga igifaransa cyane kuruta ikindi Naye navuze ngo kubera ko abantu batari bumve kurya go scholarship ngo gusomera ubusa nuvuga burusu umukecuru umunyamurenge arakumva burusu uko tugiye kubigenzwa kuvuga ikinyamurenge abuze igifaransa bihuriremo iyo gukoroga twakomeje icyo narimbajije yego icyo narimbajije kwari ku munsi wejo projet mwayishize hanze ni bene nyirakivuruga ndetse mwarenze imbibi ku buryo mutangiye kwigisha na bene gihugu muri kwa kubarema mu bwa bushobozi biri muri moto yanyu nka Bortopra
ejo ni bande bashitsi bimena uretse abavuka abacango se abantu muri community yacu na bande bashitsi bimena wari wahamagaje batumirwa kugira ngo babone ya mirimo mumaze mu myaka 7 ka Bortopra noneho ko ubu ngubu zanzu zizabaye impamo ku munsi wejo ngo kwari ubivuze twari dufite ico bita launch cyangwa se gushira ku mugaragaro cyangwa se kumurika uko bivuga gute mu gifaransa bazavita gute nenda kuri launching gifaransa kibaze uko bubara aho eh nekanije ayaye ekagarukira aho mwampa ibyo ndashoboye so yari launch cyangwa kumurika cyangwa gushira ku mugaragaro ibikorwa byacu cyo cyari kimwe cyakabiri kwari kumurika cyangwa gushira ku mugaragaro iyo programme yo gufasha abakiri batoya harimo aba muri community y'impunzi bava mu bihugu bitandukanye akabamwe nabe na nurubyiruko cyangwa abakiri batoya babanyagihugu nibo bagize iyo programme bahawe uburenganzira bwo kwiga bwo gusoma abashyitsi nibo twari tubajije yego nari mbitwarariye wenda ndabizi uri ushobora kumbaza abo bantu rero bagomba kwiga kuko yari yavuze ngo ni proje yitwa refugee e niyo nari yavuze ni nayo iri très important harimo ku empoweringa harimo entertainment na e-commerce biri related nyine na music na media kuko yabivuze hanyuma no munsi wejo kora ko cari kirori kibindi biro byose bikomeye cari kirori gikomeye cyane narepa imvura yari igiye kugwa tuye hagarika turevuga ati imvura hagarara iyi munsi ni umunsi udasanzwe buretse kandi nyine nti yamire kinaretse ntigeze nagwa ariko abashitsi twa twatumiye hari yarimo abashitsi bagiye batandukanye yarimo abo mu nzego za leta abo bita local authorities harimo twa twatumiye chief nyumba 10 aho kabamo bavuye muri za ANGO na ANGO kwavuze harimo bakuri abahagarariye refugee point nk'umu partner yego bo topla muri iyi projet hanyuma twari twatumiyemo uhagarariye UN akaba bari bafite umuntu nawe yari yitabiriye twari twatumiye uhagarariye excuse me uhagarariye DRS DRS the Department for Refugee Services twa twavuganye ariko ntago yaje kuboneka ariko twa twavuganye nawe yari yavuze ko ari buze kuza ariko biza kurangira atabonetse ariko twaje kuvugana nyuma nyine abantu hari giye abantu bataza nyine akakubwira wende impamvu yagize zatumye ataza kuboneka ariko turi kumwe cyangwa se turi kumwe mu safari cyangwa se ibikorwa byacu dukora bana bitambuwa mugane wabintu yego abo niyo bashitsi abandi bashitsi bari abo banafunzi nyine bagiye ku gusoma muri iyo programme hanyuma abandi ibosa bashitsi n'abasanga ni staff ya Bortopra abo dukorana muri Bortopra abandi bashitsi none nibagiwe n'abandi muri abantu basuburi community basanzwe yego nagize ryo mbona nababyeyi umubyeyi wa umwana umwe rwazanye n'umubyeyi wiwe so nabandi abantu basanzwe n'abanyamadini abapasteri yari abapasteri harimo abanyamakuru esiko kuna insanga umaze ngo bashitsi bari ha guko no list gikomeje harimo abagaraye abanyamadini hari abahamagara media umuyobozi wa bwacu bwa community hano muri Kasarani twatumize gusige zitandukanye ndakeka ko hari ariho abantu bakora ibikorwa nk'ibidukora byama community based organization nk'ibyo dukora n'ubwo ni inshuti navuga ko ari inshuti zacu ko nabo bazaba badutumiye bafite ibikorwa byabo so hari rero abantu bagiye batandukanye ya nuko hanyuma ku muntu utaruhari Bortopra inkuru yarasohotse kandi nziza ivuga ko Bortopra yabonye batera nkunga muri iyo mishinga uvuze UN ngaho mayarasi bande ni bande baje kubagiriraho umugisha reka mvuge ntyo mwe mwagireho umugisha ku buryo bavuga ati ibyo murimo mukora ni byiza reka natwe dushiremwo uruhare rwa Mike ah kibazo ciza iyi ni community based organization yego bakwegera mikoro aho muranyumva zagira mvanze ganiryo so nuko uvuga ngo buri mwaka
hari umuryango ho rukinguye bakingura buri mwaka wa CBO zose zo ku applyinga no kuvuga ngo mukora proje proposal mukasubmitinga kuri ubwo reka tuvuge kuri refugee point yego noneho bakazinyuramo bakazireba bakaziga bakareba iteguye neza ifite mbese ibyo ntituzi ibyo bagenderaho yego so ngira ngo sinubwa mbere Bortopra ari applyinze yego hari nabandi benshi bagiye ba applyinga so uyu mwaka rero niyo cano twaciyemo dukora projet turayinonosora turayisubmitinga nk'abandi tugire gutya Imana idutunga inkoni tuba abatoranyijwe kuba bahabwa sponsorship yo kugira ngo iyo projet ikorwe uyu mwaka nuko no, hanyuma nyuma yo gutoranwa nubwo navuga nyuma yuko Bortopra mugiri wa mahigwe yo kuba mwemewe ubwo bufasha bwari bukwiye proje zose mufite nka Bortopra cyangwa nimwe ya indi mwari mwashizeho if yes ese bagendera kuri bije wanditse nk'igi proje nk'icya gukora umuhanda wa moshi ese amafaranga barayafite muri no mishinga okay baba afite limited budget bese ayo basohora ku mwaka kuri proje nyine ziri bupiganirwe so by'umwihariko rero wumvishe avuga ngo ni partners tura partnering so no kuvuga ngo twebwe abongereza navuga ngo boots on the ground twebwe nitwe turi kuri tere ibonono batanga bwa bwe bwa facilitation kugira ngo ibiri kuri tere bikorwe so tukaba partners muri ubwo buryo yeah so kwango yitwakoze rero projet izi projet e project byibura financial batanze byibura ishobora gukora byinshi nubwo atari ijana ku ijana bizodutekereza niyo mpamvu tukiha dusenga Imana ikingura indi miryango nunganiye Michael wari umuhajete se botanga neza yo gukora amabarabara n'induzi ubundi ibo baza bakora ico bita call for proposal ni kubwira abantu gahundi hari muri call for proposal barimo details zose usaba kugira ati dukeneye abantu bafite projet ziri zijanye wenda no guhinga ni umufana dukeneye abantu bafite projet zijanye no kubaka amabarabara ikindi amafaranga azotangwa ni kiwango ingana gutya hanyuma bakakubwira ngo kugira ngo ugire usabwa kuzabiri so nukuvuga ngo iyo call for proposal ibirimwe amakuru yose asabwa yose nukuvuga ngo rero ntabwo uvuga ati none se bafite amamiliyoni wozo usoma call for proposal ukagendera kujo bakumenyesheje none ugasubmitinga iyo proposal bakayigaho impamvu bayigagaho babagira ngo barete sabandi ijo twababwiye nijo bakurikije cyangwa bashizemo nyine ugasanga wenda bakubwiye ngo bije tuvuge ni miliyoni 10 z'amashiringi ya Kenya ariko ugawaje gukora bije ya proje ugashiramo miliyoni 80 ushaka yo kubaka ibarabara kandi bo baravuze wenda barashaka gufasha ubuhinzi niyo mpamvu ikintu cyose kiba gifite icyo amabwiriza kigenga kandi barayakumenyesha mbere yuko ubikora urakoze cyane hanyuma umuseve iyo bavuze ku muntu yabonye financement twage tubona bakuru bacu babona amafinancement agahita gura ikibuga cinka abantu mu rugo bakubaka n'ibindi nyuma yo kubona financement mu buzima busanzwe bwa Museveni ba expecting ko wabonye amadolari menshi umusa nubwo amafaranga atari ngombwa kuyavugira hano ariko byibuze ko wa mugabo yaravuze ati ururuka ndarari wawe hari expectation abantu bafite kuri Museveni umaze imyaka runaka akora na nyuma yo kubona financement okay bitegura iki kuri ground bitegura iki bitegure ko twe dusukuma akazi nkuko twa kiyemeje cyase nkuko Imana yabidushizemo hanyuma byo kuba ngo ifaranga ni nyinshi cyangwa ni kenta faranga keziba uzuje mu muduga hano muri matatu ubure 5 bob kobore uzareye ko bakuru uzururuka iyo modoka kubereke ntamafaranga menshi abantu n'amafaranga make yabo si faranga zose ni nyinshi hanyuma ntacho babwiye bitegura twebwe turakomeza akazi bo kwitegura bo komeza na gahunda zabo ntibite nkaho biteguye ngo bage kureba no ta kigidasanzwe
twe turakomeza gusa dusukuma akazi kacu gusa akazi karoroha kandi kazorusha kugenda neza. Hari hari mu muzigo umuntu yari abantu bari bikoreye hari hari uburyo worosha ukuntu nimba wandari nk'amabuye y'ibiro bicumi none nk'abingaye byavuyeho kuko isafari ntirashe ba safari bado turasonga na safari. Mike ejo bundi yes Mike hari abantu benshi bazabona finance mu buryo butandukanye duhere hano mu gihugu kuri ground yarasiye hari abantu benshi muri business support abantu barayafasha bayagura amakoti abandi bayakoresha ibindi bibazo bari bafite ayo mafaranga aragenda give direct yatanze amafaranga yarasiye yatanze support mu byo kwiga ibyo bintu ntago byagize umusaruro muri community amatorero ubu ngo bafite ama program atabarika yo kwigisha abantu kudoda bakwigisha abantu ibi ngibi byinshi cyane ariko still muri community ntitubona change iba ku buryo tuvuga ati iyi church yakoze navuga ya foromye abadozi bangana gutya muri community bafite barabara impo barinze cyangwa se byatumye bagira ubushobozi buvuye muri bo mu buryo umwe n'ubundi Bortopra niki mwatwizeza muje guhindura gitandukanye ni kuko ko munakora muri community imwe okay kibazo cyiza cyane ndakigusubiza mu buryo bworoshye icambere uri mu bitabiriye umunsi ejo wo kumurika z'umwihariko community center na project wabonye ibikorwa bihari wabonye ibikoresho wabonye studio ibisuma bihenze warabibonye yego wabonye abanyeshuri bahari biyandikishije barenga 40 na byonyine wabonye nabahize mbere bararangiza tutarabona niyo yego niyo support so nuva Bortopra ntitangiye ejo nta nubwo itangiye kubera ino support actually ino support yaje kubera ko Bortopra yari kwikora yego bivuze rero niba twarakoze turi gutyo yego ubu tu dufite ubushobozi byibura sibwo tugiye guhagarara ubwo tugiye gukora kurusha so nuvuga ngo ko community yitegure transformation igaragara yego mu buryo mu bifatika niba warahabo warabibonye ejo yego ubu tugiye kuja hanze kurusha uko byari bimeze mbere ku e-support itandukanye na ziriya zindi ziriya baguha ngo ukuvuga ngo iyi ngiyi navuze ngo turi partners murakorana uvuga ngo bazakurikirana umusaruro uva muri support batanze yego barabikurikirana warabonye nejo bari baje kuri launch uvuga ngo turi partners turakorana tura reporting ibyo turi gukora nabo baduhe feedback yego yeah okay reka munganire finance mirata nako support iratandukanye kandi kuri kote zose harawenda ibintu bishobora kuba bipfira kuko warubaje ati hari abaturage bahawe amafaranga naba singwa mwa nongere mbasubira ngo amazina ariko bamuha amafaranga zo kudandaza akagenda kagura uburengeti nifu ni yo kugura n'intebe n'ibindi icyo ni kimwe ikindi gishobora kuba kiri hagati ku mpande nje ndebera ku mpande zose hari impande z'abatanga makuta baba batanze supporting umuntu akora ikintu swate ntibakurikirana ngo barebe ko wa muntu yakoze icyo bari icyo bamuhereye faranga ugasanga hari abatanga amafaranga simvuze ko ariko biri ko ndatanga par example urumva ugasanga hari abatanga amafaranga kugira ngo bigaragaze ko bakoze akazi birangire cyo ni kimwe ugasanga hari abandi bakora bataza amafaranga ariko gufasha umuntu udafite gufatika niba ari gufasha igari umuntu gufasha umuntu ushaka ko agira hagera iwe ntabyo afite biragatsindwa okay ugafasha umuntu akaza akakubesha akagufushanya akakugira gutya tije ndashaka kwiteza imbere ko nabuze ubushobozi niki wayamu akajana muri jambi twavuze ugasanga ikibazo kirimo ariko niba wihemukiye buriye kuko uba wisibiye inzira niko ari umugani bakunze kuvuga ngo kwisibira inzira kubera ko ishusho ubutanze
nurugero ngo hayamakuta umbwiye ngo ugiye kugira urya na gutya na gutya tubikora ukayakoresha ibindi urakeka ko bizanshimisha nje waye guhaye urakeka ko abo tuzabara nkababwira ati kanaka mu mwirinde ubibwira ko ubo bazakugicize nokuvuga ngo umejiharibia mugani wabaswahili so tushura kuri ku mpande harimo factor nyinshi zo twotuma tuvuga ngo niyo mpamvu ibintu bitagenda nkuko bigo uko bizari bigomba kugenda cha toni impact so ni kuri kote zose niyo mpamvu rero tutavuga ngo ni kariko twe ku ruhande rwacu nko yari abivuze nawo ejo waruhari wabonye abo twatraininze bakoresheje ubumenyi bwabo cyangwa se byagize ico bizarira umusaruro urumva rero bofite bamaze kubona ubufasha bamaze gukoresha ubwo bumenyi kugira ngo babashe ko earning so no kuvuga ngo rero biterwa n'umuntu icya kabiri kuza kwiga n'uburenganzira twe akatwe tuzakora wa part hanyuma abandi banyiri kwiga n'abazakora dia part niba failing gukora uruhare rwabo ntabwo tuzabitwe ntitugomba kubiryozwa kora ko twe twakora uruhare rwacu ngo dugore n'uruhare rw'umuntu buri wese agomba kujua role yiwe kandi agahagarara umuntu zo kugira ngo ya transformation cyangwa se wa musaruro uri kuvuga ubashe kuboneka abasha kuboneka yego museve kugira vision ufite main picture twebwe tutabona ufite push iri ku mutima ifite inkomanga itaguha amahwemo ituma ukomeza kumva birya biri muri wowe wabisohora hanze bikaba impamo ariko kandi nabo ubizaniye ariko dushaka kuzakira ese mu gihe washora imbaraga ugatanga n'imari yawe ukabona zimwe muri projects zitangira cyangwa se zabanjije ukabona ntago byitabire ku rugero runaka cyangwa se ntibabyaje umusaruro ngo bimare bwa bukenewe waje kumara muri ya community ntago byaguca intege byo ku dreaminga big kuri za projects zindi ziri nyuma icyambere ubundi icyo aba expert naba expert cyangwa aba expert cyangwa se inzobere ubundi ugomba kuzana project handu zikwiri needed kugira ngo umenye ko ikenewe handu hari research cyangwa se ugomba kubanza ugakora ubushakashatsi umenye ngo ikintu ngiye gukora hano kirakenewe sino uzakizana nyine kitakenewe none uzacike uzahure uzabyikore wenyine icyo nicyo niyo ntuza ya mbere igomba kumenya iki iyi project nzanya iri needed cyangwa se irakenewe iyo ni ntuza ya mbere kugira ngo utaza failing ikenewe wamaruka yizana cyangwa bikunda iza faul iyo ni ntambwe ya mbere intambwe ya kabiri project yose wazana ahantu ntihazahabura abantu ko bose ntibone bazavuga ngo ntabigishimwa na bose ntagishimwa na bose uzana projet ikagira abigiriye akamaro abandi ntibagiriye akamaro kandi ubwo wenda nabo hari ahandi baba bari bakora ibifite ibindi bintu bibagira akamaro so ntagishimwa na bose nta nubwo projet yogiriye umumara abantu bose niyo mpamvu abantu bakunze kumbaza se burutopura abantu mwafashije mubona bagera kujo mwifuzaga ko bageraho nje nkabwira ati twebwe ntabwo dufasha umuntu dufite icyo dushaka kwageraho twe dufasha umuntu ufite icyo ashaka kugeraho twe tukamufasha kugira ngo akigereho ntabwo dufasha umuntu nka twe twamushiriyeho ahashaka kugera koko ntituzi ubushobozi afite ntituzi effort akoresha kugira ngo agere kuri hahandi ni ubizi twe gusaraza tukamufasha kugira ngo abe yagera kuri izo donc niwe witekereza niwe ufite vision niwe ufite ahashaka kugera twe turamufasha ariko twe ntabwo dufite ishusho ya umuntu yagera ngo twe tumufashe ngo twe dushake kwihagera sinzi nimba izo senses ibiri zumvikana okay yego Mike gukorera muri CBO niba hasi kuri ground hafi muri community hasi kabisa gukorera muri no community mwaya mukoreramo nka Bortopra nizihe challenges yirimo challenge challenge si nkeye kamerambe ntangirire challenge ya nkuru n'ubushobozi yego bwo kutabasha gukora ibyo ushaka gukora so kutabasha gusohoza ibyo wumva ufite iyo niyo challenge ya mbere nkuru yego ya izindi challenge zo twe tumaze kuzubana nk'izisanzwe ari nk'izo bavuga ngo ubuhunzi ngo ntitubona akazi ngo nitugira gute ngo nitugira gute akunda kubivuga cyane ngo ntawaremewe kuguha akazi nta n'uwaremewe kugutunga
So vuga ngo ibyo ngibyo turabirenga tukakira aho turi tukametriza tere turimo hanyuma tugakora challenge nkuru mbona cyane niyo ngiyo y'ubushobozi na izindi zo nizisanzwe amagambo ibicantege ibintu nk'ibyo rimwe rimwe abaruziko ruraza ngo bakeneye kwigusanga ntibari seriye akiyandikisha umunsi ibyo ni ibisanzwe byo tubona nk'ibisanzwe yes nka staff cyangwa se babandi babiruhiye muri Borotoporoto bahaye congratulation turabashimiye kumbaraga mwashoye uburyo kimutagiva pinze mutavuye kwizima maze yankomanga ibarimo mugakomeza kuyishira na kwirwanira mu gitondo n'umugoroba nuko urya ngo inzozi ni kintu kigora cyane kugira ngo zibe impamo duhereye kuri Rugambwa CEO tuguhaye big up ndetse na Iranzi missionnaire tumuhaye big up nawe kayo deputy asigaye turabashimiye nka Borotopra n'intambwe mugezeho neza rwose ejo nabaye mu birori narabibonye nara witnessinze n'abadukurikiranye Museveni Borotopra ukuriye Borotopra sorry for that kuko imirimo niyo yafashe byose oh yeah urabizi ko ndongunda ko abantu bavuga izina rya amazina yanje Rugambwa Eric yego umwana w'umumarango hirya hirya hariya ho gashigo mugaseke turagushimiye cyane hanyuma Borotopra ifite imirimo itandukanye igiye gukora ifite ubukene yaje kumara muri Kasarani ifite ubukene yaje kumara muri community ifite ubukene yaje kumara mu mpunzi ndetse n'abenegihugu bazayigana no koreka tumenyesha batari hano hafi ndetse n'abari hafi batabaye hariya nizihe services ziri zikorwa muri Borotopra Center twaza tukazibona n'ubuhe bukene muje kumara mu buryo runaka mu buryo umwe n'ubundi Mike usibye ibi byo kwigisha nyina abana tugiye gufasha mu kuzamura impano zabo wavuze ko ari kamera muri yes kamera ubwo no setting yose gufotora amafoto gufata amavideo gukora amavideo gukora amafoto ubwo ndumva mugiye gutwishyira kuri platforms amacano age kuba menshi iyo niyo nzara waruvuze yaravuze igikorwa nanje nenge kongeraho inzara bizamara abantu bose bakeneye yaba ari amakanisa yaba ari ama televiziyo ya online n'ama televiziyo asanzwe mukeneye abantu bose bafite mukeneye abantu bakora ibintu barabyigiye kurumva tutazanye kurumva tutazanye tutaje ku ari byo tuje gukemura nko budukeneye abantu b'umukono okay so aho ni kimwe ikindi ni mu muziki okay hara tugiye kubona abacuranzi beza imikunga tuzayibona uvuga ngo imikunga buriya nje sinze nyibara nk'umuziki cyane ntituzigisha imikunga tuzigisha ibiri beyond y'umukunga no kuvuga ngo dufite abarimu beza bari professional uvuga ngo nabizahavaza bari abacuranzi bo ku rwego rushimishije cyane ko mbona ariho turi kugana ama live recordings nyine umuziki umeze uryoheye amatwi hanyuma ibyo ni kubo twigisha haba bangaba bari kuri phase bari under scholarship hari nabandi bazaza n'izindi phase tuzareba izindi terms z'abandi bazokurikira ariko noneho kuba dakeneye kwiga ariko bakeneye gukora indirimbo zabo abakeneye gukora ama video yabo bakeneye ibintu byose bijyanye na akeneye gukora ama repetition dufite studio nziza yabigenewe iri ku rwego gwa kisasa ariko abaswari bazavuka. Ubwo babandi mbona masohoye ama video aho babanza mu gukora amajwi imbere ubwo muri Borotopra community dufite studio birimo byose birimo. Tuzobaza nguje gukora audio nka Roisambo ngo ucaye mihango ngo numara nguje gukora video ka waste cyangwa kugira ati arto yabuze ngo usubireyo ubwo Borotopra byose biraho all in one wani twa mwana kwishirwa tunyura muri studio ukaba recordinga all in one kaza kumugemurira nyuma ngo ufite ubushobozi bwo recordinga live microphone 20 20 ko numva ari nka ya timu ya Mbonyi iyo muzayi hari nka Mbonyi kandi Mbonyi ahubwo naza muri Kenya ko niko kuri Mbonyi ahubwo naza muri Kenya
azo sure studio yacu tumukore indirimbo arebe niba yakora izindi project koko Mike 20 tumukore indirimbo nino nangombwa tuzamuha indirimbo muzamuha nkimwe nkimwe gusa tuzanamwishuza kubera iki kubera ko mbonye ni wacu kandi azabaje mu bacu ya ahubwo mbonye naza muri Kenya ubwo mbaye mubwiye mbonye nugerana muri Kenya uzabaza ati Borutopura iri he community center iherere mbaze nyigereho mbonye karibu aya rwose nibyo ati iyo mufite capacity yo kuba mwakora live recording ku bantu 20 mirongo ibiri yose ni channel ni dufite mixer really digital nukuvuga ngo ntavyo kuri na muraje he mutukodesha ibintu byose twe tubikora muri studio ifite ishene 20 ku rwego rwa studio iyo ngira komeye cyane nukuvuga rero channel suvuga ngo naje abaririmbye 20 gusa ushobora gushyiraho keyboard ushobora gushyiraho drums zose so ibintu byose donc channel ni inzira yego ashobora gukonekta ibintu bige bitandukanye ibintu bige ngo ukabirege urana hari zo twita ngo kizimbabwe ku bantu bamenyereye studio hari ikintu huza nk'abantu kizimbabwe nyine kubikora ki Africa oh ugasanga wa recordinze nk'amajwi 10 kuri chaine imwe so nta buryo bwo kuyagera sibyo ngivunika hari akantu producer yanyeretse ejo dufite umu producer nawe yanyuze muri Borutopla niho yigiye a young man wo muhanga ara yazanye nyine niwe gubizobere mujane bya mixer ya producer numu producer numu ririmbyi mwiza numu curanzi afite impano yitwa Plains akaba afite nuze brand yitwa Jewel Studio no yazanyereka iwe aza kora ibindi akabikora kuri yo digital nyine mix digital mixer agakora ibintu byose akabisettinga settings zose kunyagize yamara kazimya ntuze mixe akongera kaya donc abisaving yamara kaya atsagasanga ibintu byose ni ku programa kwa bazita presets ubuga ngo ushobora gukora ama presets tuvuge niba turepesa uyu munsi yego indirimbo agasetting ibintu byose aho twakore ejo tugarutse ibuti mwakanda gusa bigahita bigaruka bizabi uko twabiregeye uko mwari mwabiregeye bigahita bihinduka ariko ki mixer isanzwe izi mixer muri yo nuko genda tureke kuvugura bibika guzaze ejo reko mu ruzime mu masegonda tutongera ugaruka integira ku recording so urumva ko dufite ibintu bijanye ni niki nakisa asa gikisasa nibige bijanye ni gihe turimo ni ibintu biri technologique biri digital bikome ko cyane n'ababikora bimo bibano ni n'abantu twabigize umwuga kandi ari ibintu bifatika indi service wenda twihuza kubera impamvu y'amasaha n'umwanya dufite centre wabonye space iri hariye ni hanini dufite ahantu ushobora kuja abantu 200 kuko nani yavuze kare wakora seminaire wakorera workshop wakorera party wakorera inama wakorera amasengesho amasengesho ga abera ku musozi no kwikanisa kubera iki amasengesho g'umuntu uremenye ko masengesho nkabari yahindi yo kuvuga uvugana n'Imana no mutima cyangwa aje kudusengera ariko ntagaruva ngo turagira igihumba ngo ni igihumba cy'amasengesho urabona ubu dufite turi mu bihe byiza amatorero afunguka nimugoroba ni mu gitondo ni sawa pagane tugomba kuba turuka hijyo na hino mumufashe amufite mixer imeze neza afungura itorero azajya bakodesha ku cumweru nka community muri tent birashoboka iyo program nti yari hari ariko none twovyiga tukareba ko bizashoboka nyabishoboka cyane kubyiga bukara ko bishoboka so icyo cyereka twe twiretse ko turavuga none izi hari ubu ngubu uko bimeze ariko iyo ngiyo hari ubifite twovugana twanza tukabyiga tukareba ko bishoboka igisubizo cyozo bone kubwo hanyuma rero navuze space irimo ibintu abantu bashaka gushutinga abana ba youtubers bagiye batandukanye aba content creators space irahari muri studio twatwibagiye ushaka kukavuza kwashaka kuri coding abashaka gukora ama repetition kamere studio indi yabaga hano ni muri mwivire hano no mwivire ugiye muri team y'abandi 10 karikira transport transport iri hejuru muri agashika mu kishura par session ubu ngo twabazaniye studio iri muri mutani n'ibenga bizanga tubavuna inyamaguru n'abavuna inyamaguru
iryo jambo iryo jambo iri y'umuntu uvuga ngo mvunya amaguru nuko maraho naringiye uhiswa uzaniye service je no ingize ngo twa bahinnya amaguru kuvuna niko kinyamugabo nje no vava ngo duhiniya ha nuvuga tugaruka yanga donc ndimagize ibintu birebe uko tuvugiye kugura ikintu town tugeta duhurira nka season akiguha atesha uranta bayumvunya amaguru okay yo vocabulary se nari nyiza so abashaka gukora ama repetition ya mabande ya ama ministeri ashakaga bashaka recording bazi kindi na kazi service ntagara kuvuga gusa n'abantu baza gukora na kazi igihe bakeneye azo za recording zili live produce zose birahe haba 24/7 imvura iri kugwa 24/7 hari imvura hari izuba hari iki Borto Pro Community labiri on ifunguye amiryango irafunguye ariko no kubookinga tagire ngo azoza uko niyicura ari saa sita ngo yamazagire ngo radusa atatumenyejeje na byiza kandi ugeze ku muryango kahasangaho umuntu ushinzwe umutekano uzuba he instruction aguheza aho nimba gusaba icyangombwa uzagitange nuko twubahe imirimo reka tubashimire nka Borto Pro community center navuga abayobozi bayo cyangwa se abandi bafata imyanzuro cyangwa se abayiri imbere katubashimire ku bisobanuro muduhaye tubashimire kubyo mutubwiye erganje nari nahabaye ariko none kuhaba kwanje ni byiza ko muza ngo mitubwire nuko ndabaza ikibazo kimwe tubese nabagana ku musozo ducukirize iki gitaramo hangaha muzatanga buruse ku bantu 45 kwiga gucuranga nibintu bijanye n'amashusho cyangwa se muri media ubu baruzuye urakoze cyane ubu baruzuye ko programme twarayitangaje tubwira abantu procedure zikurikiza barabikoze byararangiye nejo twari ko twaraba donc twarabagaragaje abagiye kwiga baruzuye ariko indi programme twa twibagiye n'abashaka kwiga ikingereza okay dufite programme y'ikingereza nayo abari interesse ni karibu nayo iri sponsored ni aha yongiye ndabwo ari scholarship yongiye no kwishura ngo nashaka hari ya amafaranga ni hafu busa amashiringi 1000 ku kwezi biga nakazi rimwe gushikana kandi nibagera muri Borto Pro Community bazababwira icyo bashaka mubabwira namwe icyo bagomba gukora kugira ngo bumenye abikingereza n'ukujo nabivuge hano nimbaga binjitse ta n'igihumbi biravana hari gaya bashaka urabona hari beginners hari intermediate hari advanced hakaba nabashaka kuba aba expert none bazakora ibiganiro mu kingereza hari nabandi bavuga ko bashaka kuba aba public speakers sibyo aba nabo barahari kandi mu mvugo z'amahanga nanone nabyo bazabifasha bikurikiranye n'icyo bashaka hanyuma reka iyi message nyihe ubutumwa mbogenere abantu bose badukurikiranye Museveni Rugambwa Eric ndetse na Iranzi bahagarariye Borto Pro Community Center iyo ngiherereye mu karere ka Kasarani iri kwirakora iherereye hafi yaho bita kwa Popote kuri booster cyangwa se kuri antenne ni nzira aho ngaho ni kuri Borto Pro Community Center ni bona tubona kuri Google Map ugiye kuri map ukandika Borto Pro Community Center hari abantu bamenyereye Museveni amwita Borto Pro ni wandika Museveni n'ubwo bihabwa andika Borto Pro Community Center imuduga cyane rwose izakugeza ubone ibikorwa bafite ibikorwa byiza numva hari inkunga watera it's okay numva wagana ibikorwa bakora ni byiza nuko uyu ni Museveni wahagurutse aha ngaha nabagenzi be nabandi bahaguruka mu bundi buryo butandukanye inzara irahari inyota irahari asigaye hari jambo muri mission twebwe tujye tuvuga ngo ibisarurwa byinshi ni byinshi ariko they're plan for kabisa ariko ngo abasaruzi ni bake bityo ijambo ni rigari the dreaming big hanyuma duharanira za nzozi zacu kugira ngo community cyangwa se tube umusemburo w'ikiza tube ya change twakeneye mugani wa change we need cyangwa se y'amajambo ya kuvuga muri Amerika mu gihe cyashize reka ngarukira aho ngaho ndabashimiye hanyuma abantu ni babagane kandi message nayo ntuma ku bantu biga mwege mu bimenye bwa bumenye buzabafasha aho Borto Pro itazaba iri nawe uzabe buriya ngo umuntu wabwirije uriya mugabo witwa uyu Father of Faith ninde muri Amerika Bill Graham umuntu wa mu evangelije ngo muri icyo gitaramo cyari kinini hakizwa nk'umuntu umwe wa muntu umwe ngo yaje kuba rinde
hari Billy Graham nawe yayivangirije benshi umwe arahagije iyo ari uw'ingenzi cyane agakomezaho nawe gukomeza akiza abandi cyangwa se ajana bwa butumwa reka nshukiriza hangahe igitaramo hanyuma ijambo rimwe abiri tucukiriza hangahe ryanje ndabashimiye shimiye Sultan Online TV bw'uyu mwanya shimiye ndetse n'abakurikiye kino kiganiro kugeza ku musozo imana ikomeze ibagire neza kandi bagure urakoze cyane naringizo giye gushimira Sultan nanjye nshimira abadukurikiye bose bashimiye none gura bimaze bose bashimiye reka ndege gusubiramo ariko ni kuko yavuze murabashimiye yego cyane barakoze cyane ko baduhaye umwanya ndetse bagabageye kudutera ingabo mu bitwo mu buryo runaka baze babone ibikorwa mufite hanyuma babanyempano bene nyira kivuruga nzi ko twahawe tudasondetswe bazoze nta bintu byo kuri codinga na telefone please 2024 ngwino Bortopra group navuga community group center ibigukorere neza mukora amajwi neza hanyuma kuko ari abigisha bama video uzi ko byose yabikoreramo hariya mukamufungurira channel akaye mushiriramo akagenda na promoting akajana link nikiganira akagikora tukamwamamariza nuga ngo hara kuri center ibintu byose umuntu yokenera mu bijanye akazanijwe agasubiza nayo link ayo magambo ni meza cyane reka mbashimire cyane reka dusoreza hangaha kuri Sultan TV nje nitwa Intore Bwami reka mbashimire ni Rugambwa Eric twari kumwe nk'umuyobozi wa Borto Plan ndetse n'umuyobozi wungirije Iranzi missionnaire Michael no kumwami nakomeza ganze muri mwe turi kumwe murakarame asante.